Reka mbasuhuze mwese mukuri iki kiganiro urugendo rw'urugero. Amaze iminsi tugenda tuganira ku bintu byinshi binyuranye, ariko noneho duhinduye ishusho y'ikiganiro cyacu urugendo rw'urugero. Uyu munsi reka turebere hamwe ibijyanye namwe mu mafoto agiye atangaje, akaba yinasije imwe mu byo muzajya mugenda mubona umunsi ku munsi muri kino kiganiro cyacu urugendo rw'urugero. Ifoto rero duhereyeho bwa mbere itangaje bitewe n'uko igaragara ndetse n'ibigaragara ku bantu bagiye bayivugaho ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino kuva yashyirwaho, ni ifoto igaragaza nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ari kumwe n'uwahoze ari Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, icyo gihe yitwaga Zaire, ariwe Marshal Mobutu Sese Seko. Iyi foto rero yagaragaje bwa mbere igaragara ku mbuga nkoranyambaga yagiyeho, iri ku rubuga rwa Twitter rw'umwe mu bantu ukunda gukoresha Twitter cyane, ukurikirwa n'abantu benshi, witwa Mwasa. Mwasa ni we washyize iyi foto bwa mbere. Ngiye ubwo nayibonaga ku mbuga nkoranyambaga, nanjye nshaka kumenya amakuru yayo kimwe nawe mwese mwari munyoteye kumenya amakuru y'iyi foto, aho yafatiwe ndetse n'igihe yari irimo. Mukomeza gushakisha ku mbuga nkoranyambaga, nageze ku gitabo kivuga cyane ku kwibuka kw'Abanyarwanda, kizwi ku izina rya Rwanda Rebuilding of a Nation. Iki ni igitabo cyanditswe kigaragaza cyane ibikorwa Abanyarwanda bamaze kugeraho. Iki ndavuga iki cyitwa Rwanda Rebuilding of a Nation, cyanditswe kigaragaza bimwe ibikorwa bikomeye Abanyarwanda bamaze kugeraho, kandi cyerekana intambwe ikomeye u Rwanda rwateye mu kwiyubaka nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Iki gitabo rero cyavuze cyane ku mateka y'urugamba guhora igihugu, ari naho hagaragara cyane ibirebana n'iyi foto. Iyi foto rero yafashwe mu mwaka w'igihe cy'1991, hari mu kwezi kwa gatatu, ni mu gihe cy'imishyikirano yahuzaga FPR Inkotanyi ndetse n'abari bahagarariye Leta y'u Rwanda yaberaga i Zaire. Icyo gihe ni mu gihugu cya Zaire, ubu ni Repubulika ya Demokarasi ya Kongo y'icyo gihe. Iki gihe rero hari mu mishyikirano yahuzaga FPR Inkotanyi ndetse na Leta y'u Rwanda icyo gihe mu 1991, mu gihe bagomba kwiga ku bijyanye no guhagarika intambara yarimo itutuma hagati ya FPR Inkotanyi ndetse na Leta y'u Rwanda y'icyo gihe mu 1991. Iki gihe rero Leta y'u Rwanda yari ihagarariwe n'uwari Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wo ku guverinoma ya Habyarimana uyitwaga Bizimungu Kazimiri, naho FPR Inkotanyi zihagarariwe na Majoro Paul Kagame. Icyo gihe Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yari akiri ku ipeti rya Majoro, niwe wari uhagarariye FPR Inkotanyi. Yabereye ahitwa Sereni muri Zaire nyine y'icyo gihe, ariho bahuye baraganira ku bijyanye no guhagarika intambara. Kuko niko byagenze icyo gihe, umwe mu mwanzuro wavuye muri iyo nama na wenda wari ukomeye cyane, ni uko hashyirwaho ingabo zitagirire igice gihagarariyeho zihagarariwe na kimwe, zikazaza mu Rwanda zikabungabunga ishyirwa mu bikorwa ry'amahoro ry'ibihe by'amahoro byari byasinyweho umukono na Major Paul Kagame ndetse n'uwari uhagarariye Leta y'u Rwanda y'icyo gihe witwaga ngo Bizimungu Kazimiri. Icyo gihe rero iyo foto niho yafatiwe igaragaza umushyikirano, urabona ko ku ifoto nk'uko bigaragara nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame arimo asuhuzanya n'uwari Perezida wa Zaire w'icyo gihe, bahana ikiganza bisobanuye ko hakiriho nyine umukono kuri ayo masezerano. Izo ngabo rero zitwaga bombe zaje guhita ziza mu Rwanda nyine nyuma yo gusinyiraho umukono kw'amasezerano, byafashe ukwezi kumwe gusa maze ziza mu Rwanda, kuko zageze mu Rwanda ku itariki ya 7 Gicurasi 1991. Izo ngabo zitwaga gome niho zageze mu Rwanda zije kubungabunga kureba ko koko imyanzuro y'iyo nama ya Sere ya Minisere nyine abereye muri Zaire ahitwa Sere uko ishyirwa mu bikorwa. Zigera mu Rwanda rero zitwaga gome, ziraza zirakora zisanzwe nyine, ariko ntibyabujije ko igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane FPR Inkotanyi ifite umuhate wo kubohora u Rwanda yaje kubohora u Rwanda koko mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane mu kwezi kwa 7 nk'uko tubyizihiza buri mwaka hano mu Rwanda. Iyi foto rero yavuzweho byinshi cyane ku mbuga nkoranyambaga, ariko abenshi mu Banyarwanda bayirebye zimwe n'abandi banyamahanga bagiye bayireba bose bashimye ubutwari bwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame icyo gihe wagaragaje kuko akunda u Rwanda, ndetse bivugwa ko icyo gihe ari bwo wari Perezida wa Zaire yasabye Paul Kagame na FPR yarabereye Vice Perezida, icyo gihe yarabereye Vice Perezida, ko bamusaba amafaranga yose bakeneye
ubutunzi bwose bakeneye ariko bakareka gukomeza kurwana bakagagarika urugamba rw'uhora igihugu niko bamusabye ko amuha amafaranga yose akeneye ariko bagagarika ibijyanye n'urugamba rw'uhora igihugu nawe aza kubyanga ibi rero nibyo abanyarwanda benshi ku mbuga nkoranyambaga babonye ino foto bagiye bashima cyane nyakubahwa Perezida Paul Kagame ko atashimye gufata ayo mafaranga yarahawe n'igihugu cy'igihangange cya Zaire icyo gihe gifite ubutunzi bwo munsi y'ubutaka bw'igihugu benshi burabizi ariko akavuga ko agomba gukomeza guharanira uburenganzira bw'abanyarwanda gucyura impunzi n'ibindi byinshi cyane FPR Inkotanyi yaje igamije mu Rwanda birimo kwimakaza ubumwe amahoro ndetse no kucyura impunzi zari zimaze igihe kinini ziri hanze igihugu cyabo reka rero ndangize iyi nkuru mbereka bimwe mu bijyanye na commentaire cyangwa se iby'abantu bagiye bavuga kuri iyi foto bayibonye ku mbuga nkoranyambaga ryo mugiye gukomeza mureba mu minota mikeya mwisomere namwe mwumve uko abanyarwanda bagiye bavuga kuri iyi foto ariko sinabura kuvuga kuri commentaire zimwe na zimwe z'abantu bagiye bagaragaza koko bishimiye ubutwari bwa Perezida Repubulika Paul Kagame nk'uyu nguyu witwa Kariniyo nshyize ubutumwa bwe mu Kinyarwanda yavuze ati iyi nama ari nziza ati ntabwo ari inama atahubwo teye hari imishyikirano wenda ubu simvugaho cyane ariko reka ndebe nk'uyu nguyu yavuze ati Mobutu ndetse n'inshuti n'umuvandimwe yamwise umuvandimwe we ati Mobutu n'umuvandimwe Habyarimana ntabwo bari bazi ko ubutwari butaguranwa amafaranga butagurwa amafaranga tibago bari bibagiwe ko FPR Inkotanyi batanze ubuzima bwabo kugira ngo bacungure igihugu ati kandi nta magana y'amafaranga yagura ubuzima ati abantu bamwe n'abantu bagomba kumva ko Inkotanyi ari ubuzima uyu niwo bita Eugene yamuremye yatangaje no komantere ari nayo komantere agiye igarukaho cyane uyu nawe yagarutseho gatoya witwa Rwakibibi Pascal we yaravuze ngo ni amafaranga angahe yagura ubuzima intambara yari yo kubohora ubuzima bw'abanyarwanda bwari mu marembera ntabwo yari igamije inyungu yindi warakoze rudasumbwa wowe nawe watangaje iyi komantere yaramubwira ku buryo bavuga ko ino foto imunsi ifatwa ari bwo mu bututese ko ari perezida wa Zaire icyo gihe yabaye repubulika ya demokarasi ya Congo yasabye perezida w'u Rwanda uyu munsi perezida Paul Kagame ko yamuha amafaranga ashaka ariyo yose ariko agahagarika urugamba rwo kubohora igihugu bivugwa ko icyo gihe aricyo cyifuzo Mobutu yamuhaye perezida wa repubulika y'u Rwanda akacyanga ahubwo agakomeza guharanira umwe w'abanyarwanda mu rugamba rwo kubohora igihugu izi komantere zindi zikomeje zose mugende muzisomera mwumve icyo abanyarwanda cyangwa abandi bantu inshuti z'u Rwanda cyangwa abantu bose bakurikiye ino foto ku mbuga nkoranyambaga batangaje kuri iyi foto